ndala tubira bikunze ora ari ka celebration ka pembe. Yesa shimwe nganezerewe abanezerewe dukome mu mani. Turagira ngo twinjire mu kanya gakurikiraho tugiye kwidagadura twifuza kubyina mu gatoya mbere y'uko mutaha. Harabihuta? Harabihuta? Mu gihe tubyina ushobora kubyina utaha turaba twakubohoye, ariko nanone abashaka kwigumira hano ngo tubyine turakomeza tubyine turifuza kwidagadura no gukomeza kunezerwa. Mbere yaho rero reka nakire umutware wanjye mwiza hano, nagira ngo uyu munsi muprofite, ngiye gukunda guprofita na Profesa Severante, nongera guprofita kandi nanone mbere yo gushima mwese, mbashimira ko mwaje kutwitaba no kudushyigikira no kubana natwe muri ministry. Ndagira ngo mbashimire uyu mugabo mwiza uri hano, uyu mugabo ni mwiza, ntabyo mubona, uyu mugabo ni mwiza, uyu mugabo mureba ufite isoni, wagize isoni. Uyu mugabo ngo reka mbe muretse ngo hari abagiye kugenda banze mbafatirane, muranyihanganira cyangwa mbanze uyu mugabo? Ariko ubu nabyihutishije ko nzi kuvuga vuba, umva uyu mugabo ku bantu babizi, ababizi muzi ko tumaranye imyaka ubu irarenga icumi, umugabo uyu turi mu wa cumi na rimwe, uyu mugabo akinzanira breakfast mu buriri. Uyu mugabo ari mu bantu, uyu mugabo anterera imyenda uko ngiye mu ministry, uyu mugabo ntashobora kwemera ko hari umurimo w'Imana nica uko byabimeze uko ari kose, uko byabimeze uko ari kose, nuko ngo apfa kuba yumvise gusa tugire ngo ufashe iki bigenze ne bigenze ne bigeze ku rwego ambwira ngo twicare dusome ibyanditswe nibuze kukwigisha. Biraryoshye cyane ku buryo swingi ntabwo twe tuzinginga, swingi ziriza kukuntu, ibintu biroroshye cyane rwose, ibintu biroroshye cyane. Abagabo rero mwakopera, nta mpamvu yo gushakisha mugani wa tati bibi, bigorana bigorana bigorana, mujye mubyihutisha. Rero nanjye ngiye kubyihutisha, munzanire akantu namuteguriye, nkabahe nkamuhe namwe muze guha abanyu uko mugenda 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 mugenda. Rwose sweethearti, je t'aime beaucoup. Ibindi ni ibihe biryoshye kameme atuka mwongereho ibindi ibiri sérieusement kameme je t'aime beaucoup. Impamvu z'uko ababyeyi bihuta mutwemerere iyi ministry yitwa The River, mwayumvise ari kwikorera munsi y'ubuyobozi. Mu by'ukuri aba babyeyi ni abacu, baraturera ariko ntibarera twe twenyine, barera ni na ministry. Turatekereza uko tugenda umwaka ku wundi tuzagera kure, ariko mu by'ukuri batubereye umugisha ari twe ari na ministry. Sinzi ko bisanzwe ko byoroshye ko umuntu akurera akakorerana na ministry kandi bikagenda neza, nta ndwano nta mwiryane, byumba akabirira atuje afite amahoro. Turagira ngo mutwemerere muranamire, ariko muze namwe tubashimire kantu gato twabateguriye. Thank you.
Je suis un peu plus grand. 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 So that namabi kuri marabye beza turabashimira imbere y'imbaga y'aba bantu tuvuga ko uburyo mutubera urugero njye mvuga ngo nuwananirwa ufata urugero rwa Kristo agafata urwo bahafi bari hafi nibura yafata urwo bababyeyi kuko mu by'ukuri sinzi uko nabivuga njyane cyane tukabavuga tukavuga ariko twifuza kubabona mu myaka yabo nubwo bakuze tuba tuvuga gutyo hari imyaka umuntu agera atagifite na kimwe avuga ngo ndakata oya wakubwira akakubwira icyo agomba kukubwira straight so urumva bizaba ari imyaka noneho iryoshye cyane anyway sinzi uko nabivuga Uwiteka yaduhaye umugisha abaturindire kuko turabakunda cyane Voilà.
amashyi cyane kuri icyo gikorwa cyiza. Et puis vous les connaissez. Mais pas Avara, multi-dice, Vivagore, Valeria, Valdarizu, of the screen, the Giriharia, Narco, Tigamanoko screen, Narusa. So Haria, Papa, the new cinema, Vigore, Valeria, Haria, Anima, Tangere, Nadiravuva, Vishoboka, Tugari, Okanaka, Kujasanagatan, Tangere, Tukarinvi, Juba. Jackie a mis il y a un mbere Zakaria a mis en place, il y a un mbere. Abafite emails zabo cyangwa WhatsApp twabishyiraho ndumva isiti baba andikira nta kibazo. Niba mwarangije gufata ibyo byanditswe tubijyemo vuba vuba tuzakora ingingo hanyuma Imana ijye ituyobore duhumekera. Mwarangije nkomeze cyangwa muracyandika bamwe? Nkomeze? Ya, itangiriro gice cya kabiri. Kandi uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa ntibakurwe n'isoni. Bene bagabo ntacyo bari batwikiriye, nta kintu bari bahishe, bari bambaye ubusa, bari bakingukiranye rwose. Kandi igitangaje hamwe no kwambara ubusa nta soni zabifite, kuko ukuri kuva umunsi wa fiançaille kugeza uyu munsi w'abana n'ibinyoma bisa. Urugero, umuhungu yateje imodoka y'ikote kugira ngo ajye gutreta umukobwa, mbese akora impresario yishushanya ukuntu. None umukobwa arongorwa azi ko asanze umugabo ufite lisansi naho ntara diplome d'etat, cyangwa umugabo umugore arongorwa n'umugabo azi ko afite imodoka kandi nta n'igare, ariko yaritije kugira ngo atangire impression agaragaze ko hari uburyo ameze, mbese akibeshyera standard y'ubuzima adafite. So uwo mugore ugiye kurongorwa n'umugabo wamwemeje n'ibindi yatije yabeshye yibeshye ko atunze, icyo kinyoma kizabatera umunsi mugabo umugore yavumbuye ko ibyo yakwizereye byose byari ibinyoma, urwo rugo rutangiye nabi. And mainly ibitajye nabi ntibikomera, cyangwa se bitatu bya kane by'abantu babana nabi basambanye bakiri muri fiançaille, barabeshyana, barajyana, barabana, ariko uko kuri basezerana imbere y'Imana n'agatimba ntibakwihana, baratwikira. Ariko ari umuhungu, ari umukobwa, icyo cyuho yafunguye cy'uko yamwibiye yamujaburiyeho
bazabana iminsi yabo yose yikanga ko nimba aranjaburiye yajagura n'undi. So nicyo mbona abantu mu rugo nta trust kubera ako kanya nafata n'ibindi. Ni bangahe abahungu barongwe bakumva bafite mu gutwe ko ari isugi kandi nawe akubeshya ko ari isugi. Noneho hari abakunda ubusugi, sinzi icyo bishaka kandi abo si isugi. Araza akutegerezamo ateze byinshi cyane n'amakuru menshi cyane agiye kurongora vierge. Noneho aza gusanga usibye no kuba warasambanye wasambanye na kenshi cyane, noneho akaza afite impression afite mind. Icyo kinyoma cya virginity yawe kizakurikira ku buryo icyizere ntikizahaba. Ndashaka kwereka uburyo foundation y'urugo ushobora kubamo ibinyoma ikazadukurikira mpaka rwose rwose. Iki rero biremera imitoto ibicocero ni ikintu gikomeye cyane. Bwira fiance wawe ukuri kwawe, nta modoka ngira, banki yanjye imeze gutya akabiri. Uriya mugore impamvu uyu munsi twabana tuzana abana ni uko tugikubitana twemeranya namweretse icyo bitaga bite de paye cyangwa se ne paye rolemeni ya pero ndayimwereka bamimbaga amadolari 166 icyo gihe 100 ari bwishyura inzu. Ariko yaje azi ko atagiye kuri miliyarderi yageze kurongora akagabo nyine kadafite igiceri ariko ankunda atyo. Nyine magambo nta bad surprise yagize y'umutungo kinyu. Icyo rero gituma nari ngiye kubabwira abagabo muzi ko nta mugore wemera ko umugabo adafite amafaranga ntawe ubyemera. Umuryamana mwese ari zero franc ujya kubwira ngo uzana y'icyayi mbese ko twaraye twese rero bibaye ibinyoma byo ntiyatara. Muryama mwese azi neza abenshi bazi no gusaka amafaranga mukaryama mu gitanda kimwe bwacyo bita kubwira ati amafaranga y'umugati ari hehe kandi azi neza. Icyo rero kugira ngo uzakimare ugomba kumenya kuri nagusaba kabiri agasanga icyo wavuze nicyo. Ariko nuzana amafaranga mu gitondo utavuze nijoro azahora akeka ko ufite banki ihisha bigatuma afata amadeni udafite icyo wayishyura. Please the truth will set you free. Bizagufasha cyane rwose. Zakariya 8:16 ibyo muzajya mukora ni ibi. Umuntu wese ajye avugana n'iby'ukuri na mugenzi we mujye muca imanza zitabera z'amahoro muri mu mihango yanyu kandi mugagambanirane mu mitima yanyu ntimukemere indahiro z'ibinyoma zose kuko ibyo byose ari byo. Agira ate vuga cyane ubyanga ninde. Yes imigani 16 iri jambo rwose wampa ngo mbifate mu mutwe muri some ntararisome. Ugoreka ukuri aba komutavura hariya ni muri kure ntimubona murageza amaso great. Umuntu ugoreka ukuri aba abiba intonganya. Ubisubiremo gatatu. Uriya murongo wonyine wawusoma agataha bene magambo whenever you twist the truth you invest for no peace. Igihe cyose uzafata ukuri ukakugoreka ukagurisha ukakwita ukundi menya ko ushoza intambara utazakira. Bene magambo opositive igihe cyose uzavuga ukuri ubibye amahoro azakuherekeza. Sinzi niba mbivuze neza. Whoever twist the truth mbese umuntu wese uvuze ikinyoma aba abibye. Iri jambo kubiba mu cyongereza to sow mu gifaransa semer. Intonganya intambara zimva mu binyoma zatsinze cyangwa se mwene magambo ukuri gutanga amahoro zatsinze. Reka nsubiremo akantu njya mvuga kuko ntabwo aryo wasubiyemo. Madame ngewe njya ku mufiyanse yari afite imyaka 19 ibyumweru bibiri hasigaye bibiri kugira ngo
atubane makumyabiri yuzuye hanyuma njya kumufiyansa yari umwana uri transpara cyane ikigoye babatse cya mbere cyangoye nuko njyewe ni agacakura karagiye ihene kandi gafite background ipfuye cyane we ni umwana wari piwa ukamubaza wagiye akavuga aho yagiye n'icyo yahafatiye njyewe wamaze wagiye nkamubwira hariya hariya sese hariya so rero ntangiye kumufiyansa ntamusohora hanze ntamusohora tukagenda gufata akafanta tugatinda gutyo nkamukino sayine akingira bakubye nase akamubaza wari uriye akavuga aho twagiye umwenda twahamaze n'ibyo nakoze byose nabakoze ukuboko k'iburyo n'ukuboko yakoze ukuboko k'iburyo na fanta twanyoye n'ikiguzi cyane noneho muzehe agatunguka eya majoro ni masasu cyangwa se ni kampisi ubwo yarigaga muri medisine noneho bakamutungukira agatanga ripoti y'ibyo nakoze akanamara ripoti y'uburyo muzehe yatungutse byose akamara ripoti ya goshi na duwate umutima ni agacupfu k'agakobwa katazi gucenga ejo uzubaka kabisa umukobwa uvuga byose azavuga n'uko ndeshye uyu mukobwa yamenye kidogo tajya kumutoza uburyo azajya abishya kuri gutaha akabije uburyo azajya avuga kuri ariko kutari grave urugero twagiye aha gusa twapinze turagaruka zatsinze tajya gutegura serivisi yanjye y'amasomo nzamuha kugira ngo azajya amenya uko bafata ukuri kutabitaje ngeze serivisi hagati imana irambwira ihanganisha umunsi wa murongo wibaza kumutoza ikinyoma azakubeshya kandi azaba ari egisipati waramwiremeye waramwiremeye sanga aho kugira ngo nziremere umugore uzambeshya reka ntangire kwihanganira ukuri kwe ku ngoyi uyu munsi ejo azabera mu buzima uriya mugore uko mureba kurya impamvu y'imana ntirarire ukuri yasi niko ameze birangwa nanjye uwatishimiye ntaguhobera cyane nubona amanyine yaguhobeye gutyo umenya ko uzamushaka ntihari akabazo ntazi kubeshya ibyo byaramfashe nanjye ubu ngubu ubucyakura bwo kuragira ihene bwashize bari kuriya niyo muti wanjye yanigishije kuba umunyakuri cyane nari nzi ko n'umuntu ari umunyakuri cyane aba neyive aba vinurimu kubera ngo umwana w'impunzi ntambutse uriya mupaka ujya kongo 59 mbona ndi muzima nambukira hariya cyangwa ubu ndagenda njya mu kavu njya mu bashi ndagira ihene mbara amavunja mayirava noti izi bituma icyizere cy'ubuzima kitariho urakaragira intama cyangwa uragira inka n'uvugirije zirakurikira ihene ni rebeli ujya imbere ukazikora abantu baragiye rero ntabazi ukuri byose ni imijugujugu gusa nta kikuri babazi yakurongora umugore rero uri tere taransiparante aramvuye cyane kamubaza ese amafaranga ari hehe none ese ntabwo uziko abana babo gusanaguza imyenda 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 arakambaza niko umugabo wanjye bariya bantu ubona basa n'abana bababoye iyo wambaye kositimu ugasohoka ntiwumve isoni z'uko twajya mu bantu dusa neza utwara dusa nabi kambwira amafaranga ari nyapangiye ikibanza kandi ikibanza ntabwo kingana n'utwenda akambwira rwose ntayanywe neza ukuri tugashya gutaha uriya mugore yari andeze buriya abantu babona abantu gusa bakomeye ntibazi ikibakomeza nugira n'imana ukagira ukuri mu rugo rwawe uzakomeza hari ama venteye kwibera ku gasozi n'ibyo yavugaga kuda wagira ngo yahungiye muri sahara na kalahari kwibera ku gasozi kadatuwe kuruta iki kubana n'umugore w'umwaga ariko cyane cyane kutavuga cyane vuga cyane mami yabivuze ni akahatirize bagore bashiki banjye n'abandi bakobwa bacu akanwa kawe ugagabanyijemo wakubaka ukarekuye wasenya abagore b'intonganya pisi turabona umeka utanga pisi none se yagufashe aratendeka ikiganza ntakabije akavuga yagufatiye iki ko ntarebye kureba cyane ntakavuga none nawe sinabonye esi emesi
Effort to cover lies is so costly more than the effort to tell the truth. Kuisha birafuna, birafuna. Kuisha birafuna. Tereza, nize ko twimba papa naba mama handa abakusi. Tereza umugore mubana akubesha ko yanyuzwe mu buriri atanyuzwe. Akisitisha. She doesn't know how to enjoy sex, life in the bed. And then you look like it's. No, no, commission, no, commission. No, so me as a Trisha, no, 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 Ukuri, muzamenye ukuri kugira gute? Yes. Nimba utazi uko babigenza, mu ukuri kuzatuma muvugana ukuri mu maso. And that will save your couple. Number two, hahirwa abakiranura. Yaje abakiranura mu Kinyarwanda gikomeye ariko mu Cyongereza peacemaker. Abatanga amahoro, abarema amahoro, abashakisha amahoro kuko ari bo bazitwa abana. We should be in paradise. Je suis un peu plus de temps. Kuri entrance ban ban noy kaka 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 ka
kakari ka pusete gafunguze niko kazanye mu cyano ariko nabonye aba mbara amafaranga bashe kugeza 15,000 amache more than like 10,000 people parking yarangiye kuva Disney a police yari yanabaje pe bari ku bantu bashaka kubyogera ukabaza abantu bahise ngo Yesu yaje ariko bivuge ngo mwesanga mwese mugene soti mwese mumeze nabi ntawubwira undi ko shere wansoye mukabicitika kandi ubwo indani ushaka gusohoka ibi mwakoze uyu munsi ndabasaba kwezi mutakutarana ku munsi wo nubwenda kumufanga na sambusa yari hanze urebe ko atazavuga ibiri mutima we ntabwo icyo kitabije ntabwo icyo ukuri umurebe mu maso ubwira uti kuri kwa turacyana kumwe reka wenda ko yagize abari babiri bakaba umwe reka rero njye mu ngingo vuba hanyuma ndangize tubase imana yaremye urugo igira babiri bava ahatandukanye kuba umuntu umwe kugira ngo babane gute mu kuri kose bambaye ubusa iri jambo bene magambo badafite isoni ariko bo bahitamo kwidodera iki ibicocero ari byo binyoma bisembuye iri jambo kwidodera twakoresha amagambo menshi mu kinyarwanda baratekinika iri jambo kudoda narisanze mu rwanda bisobanura ngo umuntu udashobora gukora memoire ye bakayimukorera akadodesha iki memoire iri jambo kudoshore ngo nubwo igitabo ugiye kukitirirwa ariko ni ibinyoma siwo wacyanditse ahubwo wagize bate bakidoze so rero kudoda byatangiye kera nibyo muri Genesis kudoda ibicocero ukadoda gutyo ukabeshya ukadoda forme ukajya forme ukabeshya imodoka udafite ukabeshya inzu ukabeshya konte ukabeshya na pasiporo utagira ukabeshya nawe abakobwa barabeshya bakwiye uzi kubera imitoma ndimara gitoma ndimara amatoma ndimara amatoma te nk'umuntu yagera ku mwesha bikamushimisha akabwira ngo ufite amenyo meza kandi ubwo aragerekeranye akabwira ko asa neza kandi ubwo ntabwo abizi nawe ntanabyizera mureke kudoda mubeho mudadoda namba tu buri kinyoma ni imbuto izavamo intonganya cyangwa imvuru abantu bashobora kwirinda babaye abanyakuri nk'uko imana ishaka ako ni aka kabiri buri kinyoma ni investment for explosion nimero tuwa imana yacu ni imana y'amahoro n'ukuri data ijambo ry'imana niko kuri yesu yesu niwe kuri n'amahoro yacu yesu umwuka w'imana niwe mwuka ukuri akaba ari nawe udushoboza gukunda yesu kwakira no kugendera mu kuri naho ndangirije ariko mbabwira ko namba wani birashoboka ko umuntu yabana n'undi mu kuri njyewe ni urugero rw'abantu barezwe n'ibinyoma bakura ku binyoma ayidenti ikinyoma pasiporo ikinyoma hamaze ikinyoma aho wavukiye ikinyoma imyaka yavukiye ikinyoma ku buryo nawe ukaba ikinyoma kigenda that was who I was ariko uyu mugabo yesu agira neza maze kumumenya ndamubwira mpamvu ibinyoma nshoboye nzabitunganya ibyo ntashoboye n'intunganyirize hari ibyo ntabishoboye sinari nshoboye kwita umunyarwanda u rwanda rwaranyanze icyo nita ubwongomani kandi ntari we ni ikinyoma cyari kindenze uyu munsi icyo ngicyo imana igikemura ku bwayo ntabwo indangamuntu na pasiporo nanditseho nyabyo nyabyo navukiye kubera imana itabara imvana mu kinyoma ndakwivanamo ariko hari ibinyoma nanjye naremye ngomba kwivanamo
bakundwa Yesu araje ntabwo ari siroga uku ni ukuri pe Yesu araje iyo mubona ibi byaha byose n'ibindi mumenye ko aje ariko hagati aho kwizera waba uganiriza asanga ari bangahe it's possible to live truth it's possible kuvuga umugore wanjye hari umuhungu wambwiye ngo fiance ni umwana mwiza aramukunze ngo ariko afite utuguru dutoya ndamubwira nshaka ufite umutwaro ati senga atubuke arambaza birashoboka se pastor gato ni umwe w'imana nta kibazo asubiza kiva kuba kitukurebere gusa tuvuga n'ibiganza gutya turasenga mana tubura amaguru ya fiance uku ni ukuri umukobwa ajya muri konje ahantu amara just like 2 months ava muri kati bajya mu yindi haza yatumbaga nyamaguru yatumbutse ndakora imyaka gusa ndakiye mati cyane n'uyu munsi afite amaguru manini ahubwo tumbutse ngo agabe ari byo ngubu rero niba imana yatumura amaguru ikoze ubwo se mvuze ibindi naretse ibindi ku mpamvu z'akazi ukuri kurabuza it's possible to live in truth murabona uko mutubona aha ngaha our home, we live this way. Go send the challenging. Who come to Mona Hanga Republic? Musa Bussu. Kukwana Bang, Basanga Theatre Hansa, Barakangata, Batali Kabin, Uzazi Watu, why any of this? Uzazi Muchumba Naram, Dakwebi. You cannot see how you hate my wife. Kukosinjene Kanga Bang, Mesena. Kuko wowe ntabwo tuzagera mu ijuru ntace ari tubiriyo nta mpamvu yo gukanga abantu mutazabana mutazapfana muri simeteri imwe it's possible tubiriyo and truthful nabwiye abantu muri kubazade rimwe fiyanse yaje kundeba madamu aza afite akazi gahugutya keza kameze neza namubwira sheri ntabwo muzi gutya guhangara gise kuki nashyuka kubwira umukobwa gutyo ndabivuze kandi sitega gucyumura ndamubwira gutya tugende tujyane kuri rompuwe hariya rompuwe kaya nka rompuwe tuvuge iriya ya MTN twicara kuri rompuwe tuganirire ku isoko hagana kubera ko yaranze ko ndi umuntu w'imana ukomeye ni umuvugabutumwa ukomeye atangazwa n'uko umuntu w'igihangange nk'amasasu nari sitari icyo gihe sitari nyobora abajene kinshasa umuntu ashaka kuba agashyi yapfa gushyira ibyo bene masasu dore kuzu noneho yikanga uburyo umuntu w'umwuka yavuga ibintu nk'ibyo ariko byaramfashaga byatumye amenya ko gucunga kutagwa si ibyanjye gusa nawe acunge ubwo kuri gusa nabi kwarandamiriye byatumye atamenya ngo uyu mugabo ni umunyamwuka gusa amenya ko nari icyuma ni umuntu bituma nawe acunga tutagwa nanjye ncunga tutagwa turangurana turarya gusa ariko biva mu kuri it's possible akumva it's possible uyu munsi rwose ntabwo unyenyeye mfite ku mugore wanjye n'urugo rwanjye amafaranga arayazi niyo natinze kuyamubwira hari izindi ngamba mfite namubwira sheri hari akantu nagurisha ati ndabizi ubwo ashaka aho yatanga ajya mbwira naguhaye nawe ko nzi kutayatanga kandi koko gutanga ni necyanjye akabona gupimira ko niyo urimo urayanyanyagiza kandi koko siniyanganira umuntu ukeneye iruhande rwanjye ndemwa ndetse nkibagirwa n'inabizo zo ku uyu munsi mfite imyaka 60 yanditse utanditse mu ibiki ukoresha kiriki urumwe mwiza seka nefu yambutse iri nzima ndavuze 60 kandi yambutse seka nefu ariko kuri ni hatari kabisa tuvuga seka nefu warabuze 60 ariko kuri kandi si njyenyine ahangaha ni njyenyine se ko mubyo abantu njyenyine tujye gusubira n'ubutavuga mu ruhande murandebye ni njyenyine se ariko gusa bavugiye ariko gusa kubona madamu ibyo atababwiye ni uko uwo mugabo umwe mu bandi kese nk'iyo umugabo yari yifungishije ibyaha bitabyara hanyuma umugore atirisha umwana hanze
aramuzana azi ko amugire surprise umugabo aramubwira ati ariko nari nzi ko ndabyara narifungishije uyu so wanjye kuko ari surprise surprenante kandi DNA yaraje kera wenda ntiyari yamudinira wayipima mu by'abana bo ntitwavuga mu byo gucana inyuma ntitwavuga n'abatamizi ntitwavuga bijye muri banki amakonti paraperoni ntitwavuga amakonti y'ibinyuma ntitwavuga ingendo zitatu ntitwavuga tutavuze n'ibindi byinshi ariko bishingiye kutishira hanze nta mpamvu nabyo ni icyaha murakoze kwirarira bishingiye kutishyira hanze nta mpamvu nabyo ni icyaha motive behind ni kutishyira hanze nta cyaha nta mpamvu ese nabyo ni icyaha ndabona ngo si ton mari te dit qu'il ne veut plus de toi qu'est ce que tu peux faire ese umugabo wawe akubwiye ngo ntabwo akigushaka wowe wabikoraho iki wabigenza ute adashaka communication icyo ni ibyo ni bibiri by'umuntu umwe so icya mbere mvuga ngo umugabo wawe akubwiye ko atakigushaka ese wowe wabikoraho iki wabigenza ute adashaka communication ikindi cyangwa ngo ingaruka z'ukuri zituma habaho gusenya urugo divorce uko kuri imana iragushyigikiye kubera kwakira kuri bamwe bigoye no kubabarira ibikomere bishobora gutuma habaho gucyurirana igihe cyose habaye ikibazo ingaruka z'ukuri zituma habaho gusenya urugo divorce uko kuri imana iragushyigikiye kubera kwakira ukuri kuri bamwe bigoye no kubabarira cya kabiri ibikomere bishobora gutuma habaho gucyurirana ni continuation ibikomere bishobora gutuma habaho gucyurirana igihe cyose habaye ikibazo igihe ufite umugabo ugasanga afite ubwandu antropomantensida wowe uri muzima wakora iki ese wakomeza kubana nawe cyangwa watandukana nawe ndumva ababyeyi bagerageza kudusubiriza ibyo ngibyo hanyuma tugakomeza gahunda sinzi niba wenda ngenda avuga kimwe cyangwa bibane yavuga ngo kwirarira bishingiye kutishyira hanze nta mpamvu nabyo ni icyaha icya mbere sinzi icyo yakwita kwishyira hanze wenda nakabajije bisobanuye icyo kwishyira hanze sinzi nanone wa mugani kwibika imbere kutimenya ndetse bisobanuye details practical kwa ngaho byari kumfasha ariko ubwenge si uguhishira ikinyoma kizagusenya ahubwo ubwenge ni ugusenga ukumva imana ugahishurirwa ukana ariko ukaba ugambiriye umutima wawe kutazatwikira ikinyoma icyo ni cyo gihari naho uburyo bwo bwaba reka mbereke urugero umugabo yaraje ashaka deliverance kuko dukora umurimo wo kubohora ingo zashakanye arambwira ati ndakeneye deliverance rwose ndakeneye deliverance ati kandi ibyo serivisi ingana n'icyo y'amapaje menshi ndabwira ok ndabwira ariko aho kugira ngo mpumve wowe nzanumve n'umugore wawe mutandukanye byagutwara iki muzanye na madame tugakora restoration liberation y'urugo arambwira ati bose rwose ntabwo twazana kuko amadushye ni ahangaha ibintu bya gatatu ntabwo abizi ndabwira mbese ko ari amateka yawe ya kera kandi azi ko atari umumarayika kandi amateka yashize ngo arongera bibiri bya gatatu byakozwe turi kumwe mbere magambo ibyaha n'ibiremere mfite tubifitanyemo aranyagira arambwira ati ntabwo ni redi kabisa tu meyikodishoni ukumva madamu ahari
hanyuma hashize igihe aragaruka madame we arakizwa yuzu umwuka wera aragera nawe araza arambwiye ati ngiye kabisa ndi ready I wanna come tumenye ndagukiza urugo rwacu saho nta kibazo ndamubwira mbwira wa mugabo madame yaje we were tia ubona ati oya ngese ndi tia so rero ejo bundi araza arambwira ati uzi ko nishe nabi hari amafuti ye namenye n'ayanjye namenye bya baba mahubi kandi iyo mbivuga kare tuba twakize urugo cyane ubu ari kubushaka tuvuga noneho kuko yamenye ko hakurya no hakuno hari ibyaha kwimenya inda kutimenya inda si ukwimika simvuze urugero kandi bivana na conscience ndabaha indi example yoroshye umudamu aca inyuma y'umugabo kabiri hanyuma arihana amenya imana arabohoka rimwe abwira mami ngo arifuza kubibwira umugabo duhari turamubwira agacucu urasenya be wise asubiza mami gutya arambwira ngo hagati yo kutakubura amahoro ndimo bishobora kunyica no guseba mbisemo guseba How's like turamupfa fanya neza kitiko bakamubwira ati nimuzi uko ndaryama wenda mufite imbabazi yuko basenda ariko niteguye gutanga ikiguzi cyose kuko amahoro mbuze ni akaga kuruta kutaha iwacu n'ibindi she forced us hanyuma mama arambwira ati situbyize dute turamubwira uzagabukeje ubundi tuganire aragaruka arambwira ati wakunda mvuze ndacyanditse mareba kwabaye ngombwa kujya mu prayer room iwacu mu rugo umugabo araza yicara aha n'umugabo yicara aha icyadutangaje ni uko nta mugoroba mwiza nk'uwo munsi icyabaye ni iki ubwo nahaguruka aravuga ati mugabo wanjye nashatse ko aba ngaha ababyeyi bacu bahaba kuko hari ukuntu nshaka kukubwira kuzamuhura wa mugabo gutyo twaryamanye kabiri mu ofisi avuga gutyo ati rero naguciye inyuma naraguhemukiye kandi ndi umuntu w'ima nkumva naratsikamije ariko numva nta mahoro mfite ndashaka kubikubwira gutya ariko nahisemo kukubwira ababyeyi banjye bahatu nari hagati kujya mugani niyo ikibazo ndatera karate itabara niyo ikibazo wenda wa mugani kibamfashe ndakora kamamashigeri wenda karamirira umugore w'abandi batamubona hagati neza umugabo arahaguruka nanjye ndahengama kugira ngo hatabitse aragurukira arampindukira arambwira ngo apostole nemeye ko narongoye umukozi w'imana kuko abagore benshi babirimo ntibakavuze gutya we kubimbwira ntawe umusunikiye kandi imbere yanyu ndemera ko ibyo umwana yavuze ko umugore izabisohora abamufata barahoberana uwo munsi turabasezeranya nimero ku gusezera nimero kujya gute barira yavuze ngo ntibarya ntibaganire umunsi urugo rwasubira ukuri hari ukuvana y'abantu wenda kutishyira hanze so ibyo nashaka kubaza ese ni ukuvuga ibyasenya ubwo ni ikibazo cya kabiri agezemo birashoboka senga ariko imana ikugeza ahantu wumva ko amahoro yawe utayavunja dignite yawe wabipanga simvuze ngo bebe abaswa ariko kamwe hamwe no gusenga imana ikwemeza icyo wakora ariko ntugatwikire ukuri cyangwa ngo ukwishimire ujye ubwira abantu sinagera aho mbivuga ariko uzamfashe rimwe uburyo nzabivuge hari uwo mfashije icyo ni ko niba umugabo wakubwiye ko atari kigushaka wabigenza ute icyo kibazo se ko nanjye kindemereye abyeza sujya wabigenza ute adashaka na kominikasiyo ko ndashaka kugira ngo mufite ibisubizo kuri byose mami wowe numva benshi bavuze ngo ni gusenga ariko ikindi kintu ushobora kongera ni ukuvuga ngo ni ukumubaza impamvu atavuga ko birashoboka ko yacecetse niwe wabiteye sinzi niba nasubije neza niwe wazanye ibyo bibazo niyo mpamvu niwe nyirababazwa ndashima imana cyane kuko
ama anfite kesi imwe umugore umwe yaravuze ngo umugabo yaragiye ntagati mu telefona ntagazi nahari ariko iyo arebye muri telefona akareba nimero ma groupe yandi arimo gusubiza kandi iyo we yanditse ntago asubiza byarababaje ndacyabisengera ariko ndasaba igihe cyose uzumva ko na communication cyambere no gusenga musengere niba koko ni umukristo atari umukristo ni ubukizwa ukamusengera gukizwa sinzi niba nasubije neza ariko no gukomeza gusenga kandi ikindi ukamubwira ngo ukamusohoka mvuga ngo ndagushaka tugende ahantu hari ikintu ushaka kumbwira impamvu mbese ukamubaza impamvu atakivuga uzasanga ni byinshi yabitse mu mutima we byaramunaniye kuvuga hamwe n'amasengesho n'umukabarira azamuha kuvuga Imana ibavugishe ikindi kiravuga ngo igihe ufite umugabo ugasanga afite ubwandu wowe uri muzima wakora iki ese wakomeza kubana nawe cyangwa watandukana nawe ubwo ni muri context Kristo ndibaza ubifumbuye ubu ngubu cyangwa wabivumbuye kera uzamo ubizi wenda nani ndi kesi ubimenye ubu ngubu izo ni amakesi rwose ntugire ngo urahimbye hafi aho ngaho ndazifite umugabo yigiriye ahantu muri minsi y'amezi atandatu agereyo agarutse umugore amubwira ati mpamvu umugabo wanjye rero mbere ko tubana n'umugabo n'umugore tujya kuri cheque tujya kuri cheque umugore amubwira ati sako n'umurokoka umurokore mu kanya k'amezi atandatu ukeneye cheque iki nabyo ya cheque barashobora ngo bagiye gukora cheque bagezeyo umugabo ni muzima umugore arwaye uwasabye cheque ni wabaye cheque hanyuma rero umugabo nagiye gusiga kuri afere so uwasabye kuba checked niwe wasanzwe yanduye aravuga donc ushimangira gukora cheque no kuba ari uzi ibyo wasigaye noneho rero baza kungana bombi umugabo ambwira ati rwose urabona ko mfite impamvu ifatika yo kutabana n'uyu mugore fatika ndakubwira rero uri umunyarwanda warize iki kintu cyitwa covenant mu kinyarwanda igihango mu gifaransa alliance kidefinitswa gutya ni ikintu winjiramo uhagaze uvamo uri intumbi ibyiza ntabwo hari ibyo byabivuga the only way out mu rugo ni intumbi gusa niyo kesi nakwemera ko abantu babana bakoresha kondomu cyangwa se biporoteja cyangwa bagenda ariko hari abantu bose bamaze imyaka 15 b'abantu umwe yanduye undi atanduye nta porotegisiyo warasi ngo uvuge ngo ubikore kuri uko ushobora kumva ariko abantu bagira reverasiyo ku bashaka you can live together ikimwe gikomera ko cyari gusenza agapfa vuba kandi nabyo Imana ntabwo yakubwira ngo ube umwicanyi ariko njyewe nta kintu na kimwe nzi cyemera umugabo utanga umugore na sida irimo ntiyemerewe kuko igihango kirenze sida wabigenza ute simbizi ese wakoresha kondomu mu kabana ese wabana gute ese waba umupadiri cyangwa umufurateri sinzi ariko igihe agihumeka ntiwashaka ibi bintu uko bikomeye ikindi babwira bakumva b'Imana ntawe utekereza ku bushako ari urimo utekereza utari amujyamo ibyo mvuga muri byo Never think about marriage before. When you are in, no exit. Think about it when you are still out. Once in, you manage. Nicyo. Ubanagerageje. Ikindi cyari ku ngaruka z'ukuri zituma habaho gusengerwa ariko banza mwana. Nabivuze. So ikindi avuga ngo ufite ikibazo umugabo ataguhaza mu buriri kikinisha ni gute wamubwira ko kuri kandi uzi ko atabyakira neza kuko adakijijwe kandi ni gute wabireka warabaye addicted nta kibazo cyiza kandi gikomeye kwa kumenya umugabo nta kunyuze cyangwa se mu kubana kwa n'umugore igihe cyose urasigara uko mwatangiye
Number two, oh, can you push up? Is it necessary? The very temera, I go quit chination, masturbation. Number three, you are hungry. I go quit that decision. You are frustrated. Chama se ya ba, sinzi ya kuba. Ataru mugabo, ya kuba haru mugabo takaje. Chendi wa bivamute, wa ba addicted. Even if you want to talk about Indian conference about freedom, deliverance, liberation, masturbation, nimwe mu nzira zifungura amadayimoni ya download, ni nka highway. Masturbation, pornography, abantu bose bakoresha mu ngo zabo bitegeko batafunguye akadirisha, umuryango wafunguye gate y'amadayimoni. Even if you don't get a voice, truthful. Pero, Uamuga, when you got a teacher, we can't miss. We just have to rush. Yes, someone in Jaja, Jaja. Tell him the truth. Chamwa, confront him to never move to our party, our party, our party. Chamwa, our marriage. We've got a queen, we'll get a tea. Ah, we just have to chamwa say, what way, we call a deliverance. We condemn miracle, masturbation. Il y a une sign qui est Satan, il y a une autre chose. Victory belongs to Jesus. No matter what you do, don't worry. Tell your husband, Mugabo wanje, you know what? I want you. Today, we're going to meet together. Bame, nechichi bitera. Bako nechichi bita, since the first time we were ejaculation precoce. Bare kuri ntangaza imbere yigiye kubera kandi byinshi n'indwara ubundi cyangwa se difference cyangwa n'inguyi. Kuko, the lack of self-control and to help somebody to satisfy, bihishinyuma some weaknesses. Urugero, nimba umuntu yarakuze yimasturba, ageze mu rugo, ikigaragara nuko adashobora kubana n'umugore we ategereje. Umugore atangira akavayo kera, yarangije ibye akagusiga aho umanitse gutyo n'ibintu. Umugabo ategereje kubimenya, yafashwa yatabarwa rwose. N'indwara n'izindi zose. Number two, ashobora kuba afite frustration. Abagabo benshi iyo bafite stress y'akazi cyangwa ubushomeri, baba sexually unpowered, baba weak. Iyo afite ibibazo by'amafaranga abagabo, cyane cyane abavutse ahandi. Iyo afite ikibazo cy'amafaranga, aba unfunctional muri area zose. Iyo rero umenye cause ituma umugabo wawe aba unfunctional, uramubwira umugabo wanjye ntabwo ugukundira amafaranga, uracyari umugabo. Why has a thousand room gone? Anahim. Bakore bara hanga. Nakintu kimara imbaraga z'umugabo ko gusuzugura. Believe me, ibigabo mureba byose bikunda no wanje na dosi. Nubwo bikwiye wanje. Umugabo wese wabwiye ngo, ya, uzi ko udasanzwe, uzi na yumva byimba, yumva byimba. Ariko wabwiye ngo, mu bagabo nawe ushyiramo. Mu bagabo. You are a bagabo now. Zamuraga tuja. Ni mama imani apakuburiri, apakukazi, apakubana, arapfa. Ikindi bagore mujye mwiga no gusaba. Harababa gusaba sabwa. Mujye murasaba namo. Mubwire umugabo ati genda neza ujye gutye ndagukeneye umunsi turakura maci. Iratuma. Ariko habaye iki noneho ko kuko benshi kuri mwebwe n'abagabo gusa babwira abagore bikaba nkari sasa ngo yose ibintu turabisangiye ni pastori na mwana muganga niwo mbari nta kibazo murabinyemere kamere mwaya bose hari abantu bari unprepared impamvu she never thought about it mu kazi umunsi wose ari muri none umugabo yaza bakaza ari muri ndi umugabo afite avance ya
We can deliver somebody from brokenness, your background. We can advise somebody and restore his mind. We can even. Ichonanga ni wakoreshe ibi bintu wakoreshe hanze tama viagra ni bintu bisaba miranavi ni ni addiction tiza kuti addiction. Kani because I'm muti kuri bamba bakama na matansioni bintu dibaramu. Binachi. Et tu vous même mon mute. Vous viagra la tirer. Le carreau d'un moment, tu vas vous aussi. C'est une bonne affaire, c'est une bonne affaire. Arrigo, il doit comment on va faire tout le temps. I'm going to go to the house. Yo kutizera mu gifungereza except the case of unfaithfulness. Mano hasi bagasobanura umugabo uzacyura umugore basenze azaba asambanye. So abantu bagarukira kuri A ntibagere kuri B. Biblically gusambana so kuryamana gusa. Gusambana ni ugucyura umugore wagize isezerano. Gusambana biblically ni ugucyura umugore ukavumbura ko uwo mugore wacyuye kera yari afite isezerano wamuvanyemo mbese uratendetse. Adultery or unfaithfulness biblically bisobanuyemo when we get married ntiwambwije ukuri ko wigize umugabo noneho mvumbuye ko wowe wigize umugabo cyangwa wigize isezerano. That's right. Kubera ko ntasezerano isimbura irindi mujye uhumeka ndakurekuye. Nicyo bivuga ntabwo bivuga ngo numufata bamusomye bamuryamishije toka ibyo bikontradictoire na forgiveness kuko aracyari room ya forgiveness rwose nsabagabo babana n'abagore baza abana batabyaye bafashe abagore babo simbezi kabiri basambana imbabazi n'urukundo birenga ibyo simvuze ngo abagore bajye gusambana abagabo bagabo barimo ndavuga gusa ko haracyari room. Icyo gihe rero nutababarira nimutandukana cyangwa se uri agresive twemera ko niba umugabo atangiye kugutuka umugore amagufi cyane cyane abadakijijwe ubuzima bwawe bukaba buri in danger ntukavuge mu ndimi hamagara polisi kuko indimi ntabwo azumva polisi yo yayumva hamagara ribi nimara guhamagara ribi ikagukiza amagara yawe mugatandukana. Pray, wait until reconcile cyangwa die that way. Ariko ntabwo wakongera gushaka. Ushaka yuwo washatse atagihumeka. Sezema mbivuze neza. Nanjye rimwe hari umupastori waje kumbwira ngo nimusezeranye umugore we yabyaranye n'umuntu yagiye i Buraya yaramutaye umugore na telefone arambwira ngo apostoli rwose sinzagaruka kandi nanagaruka nta kibazo uwo mugabo mumushyingire. Njyewe hano byarashize umugabo arambwira pasitori urabona ko bandekuye ndamubwira we yakurekuye ariko imana ntiyakurekuye ndamubwira niba ushyiraho ikiganza ngo usezeranye n'undi mugore nsore ko ngiye amasasu ntangaje urupfu ruriya mukobwa kuko the only way I can bless somebody to somebody else means killing the first one kandi si n'umwicanyi rero ibintu by'urushaka ntubikinishe. Ni igihango kandi igihango ntawe ugitatira ugitatira imbere ye tubaho rero kumbaza
ikihe gihe umuntu yabana ntasha bemeye nta busambanyi ndivusambanyi fornication none sanga aha bahagaritse mwese ngatira ku telefone yanjye ubusambanyi si bwinshi aha ngaha mvuze ngo bafunge mukwabo hariya mbakeke mwese aha ngaha harimo batanga ku telefone zabo ubwo busambanyi si buburiri gusa n'amashusho abanduza rimwe n'ahantu haraguze n'ahandi henshi so ubusambanyi rero igisambo wambwa ngo he nicyafashwe nikitafashwe n'igisambo so abasambanyi ni benshi gusa abafatwa ni bake n'ababizina ni bake ariko abasambanyi ni benshi ntabwo mbwira n'abantu ngo abo utafashwe ntabwo ari igisambo ubusambanyi ni bwinshi bamwe ngo bakize imana so rero kuvuga ngo gucungana ngo nabonye aka telefone he ukajya kwa sobukwe ukajya kwa nyokuru wa mugore bibiliya ivuga ngo basambanye batandukane gusambana ni uyawe aracyari uwawe kuko nawe urasambana simvuze ngo bamufate ku mugore ko cyangwa we niba unatandukana ufunge umwuka mpaka zapfa cyangwa wiyunge nicyo bivuga ndashobora kwiyunga mufate yarasambanye mu bantu wenda azakizwa imana igutabaye ariko niba mutandukanye kiri nawe until she die ikibazo ni uko rero badapfa vuba batifuza niba vuba ikibazo ni iki anyway ntabwo ari cyo cyane ni umusigaho icya nyuma ni bibiri bya nyuma ngo mu bisanzwe umuco w'igihugu uri mu bigize abantu kandi mu kinyarwanda kwirarira niko kwihesha agaciro ibi byahuzwa bite bya kabiri abangwa kubatwa dusobanurire icyo ari cyo urukundo hagati y'umugabo n'umugore ese ni feelings cyangwa ni ibindi watanye na be akaba aretse mu muco nyarwanda koko ariko buriya ni ukutawumenya neza muri ijambo inyangamugayo ni ijambo ritari ryiza bakavuze imfura inyangamugayo ni icunga na circonstance ikifata kubera yanakugawa n'igihe ariyo kugawa ikora mu buryo itagawa ariko it's more effort to keep you to save your face inyangamugayo ni ukuvuga ngo impamvu meze gutya si uko mbishaka nanakugawa ni kwa kundi ubona umunyarwanda arashoje bagufungure ati aho yameze neza kandi ubwo ameze nabi vishuwiti ajya azapfa ejo n'inzara ariko bagufungurire aho yameze neza ameze neza ariko uvuze kutafunguye hari icya kirimo ubwo utakajya agaciro pe kuko bagufunguriye bavuge kuri urasama uri igisambo kisitagati rero icyo mvuga ni iki kwirarira ni icyaha no kurarikira ni icyaha kwirarira ni pretend ni to pretend who you are not urugero kakwiraniraho ngo ndakomeye kandi ndakomeye so rero nta muco nyarwanda wankuraje ubu ni umugabo w'inyakuri nyine ni umugabo ni reka mvuge ijambo imfura imfura ni imfura nyine ni imfura itatasama aho kugira ngo pretending be work on your character and be real ariko as a noble person no bless so much nyoma no bless ni attitude I'm noble by what I do not no bless ya kama gusa rero ndemera kubwira natalya atari umukristo si n'umunyarwanda ahubwo inyanda ni n'umusongarere ijya mbura rizi ko umusongarere niba abantu ubona agasatsi kajya gutya agatera agasunzu akamara gutya akagenda ahantu agatera amakuru y'ibinyoma mpaka ejo ntahinga karagira kagira inka ariko akabeshya gusa akabeshya iburayi atararenga agatuma akabeshya gusa akicara akirarira ugasanga ntazi agira nta mugore arongora afata inzoga z'ideni imbwa gusa imana ibabarire yabuze umurizo ariko ikiri aho bakabona
Infura, ni hard worker, ni vugango, this is my choice. I'm weak, but I'm working on it. Now, on the weakness, God is working on it. But here I am with you. If you see that we get out, I'm going to get out. Ukasenga ukabyira Imana, Mana nyuzuza urukundo.
imani za usuka au your feelings ukumva na atmosphere imeze neza ukatangira kuwoshipa. Amen. Amen. Jaranje. Jaranje. Urakoze cyane.